nakuze ndota kuzubaka nkahirwa ndetse rukazarama. Iby'ijuru rito bimbamo nabyumvanye benshi ubu ntabona, ariko nyine akaba umuhanzi zari inzozi. Ni inzozi, ubuzima ndimo ni inzozi, inzozi narose nkiri inkumi, izo umwari wese yagira, gusa nyine ibyo umwari yigira si byo ubuzima bumugira. Ese ko tuzi karisimbi ko impamo yose itatse amasimbi, aho umujinya ubitse urazwi. Ese Rwanda wayitakaza, urugo ruruta uru rwava he? Uru rugo mfite impamvu amagana zatuma naruta, agira izindi amacumi zatuma ntaruta, gusa ayo macumi amira magana ku buryo ataruka. Nzarugumamo ndume gihwa, nzanyurwa. How could you possibly understand me? You are not me, cause these are my reasons. Biranumvikana kuko buriya niba byabaye atari ubwa mbere si ubwa kabiri, ni inshuro ya gatatu. ubwa gatatu. Inama nizima nakugira ngira numva ya kigabo bitari akabuga mani, ndumva njya akabara utanakajyamo. Wowe ngwino wicare uganirize umugore wawe mani ushaka igisubizo, kuko umuhunga se birakemura ikibazo. Hagaruka umuhunga ahubwo ntikiramurwe ibiganiro bikabura. Nicyo bitangire kuba umugabo gufesinga ibibazo ugahangana n'inshingano. Ese urabihunga paka ryari? Ubu se umwana ndagera mineri baruhunga urugo. Oya, wimva ibyo ngibyo bisanzwe inshingano zikora, ariko erega nkubwire mu gihe wamukuye kwa se ari mu nshingano zawe. Nibyo ndabyumva. Mwe hafi rero. Nje ndi kumara cyo cyaba cyiza. Wenda genda rimwe ubona yaranije kubasura, mbe muganiriza gake atanihe bakona urumva niba byanga byakunuka ko biri ko cyarwaye. Naye kumumutaye nabyo byo byiza nashima pe. Ahubwo wowe genda yazo umuntu ntimumuzi ngo umaze amezi 6 ushaka umuntu muri make waramuhize waramubuze. Urumva nyine ikintu namushakira amezi 6 urumva ukuntu gikomeye. Ndabyumva ariko wambwira kugira nanjye mufasha n'usundi ndagufasha utari no kumbwira ikibazo ufite. Ubu wafasha umuntu atakubwira ikibazo afite. Ndifuza ko nabikubwira ariko ntabwo byoroshye. Niyo mpamvu bamwe ndifuza ko ari wenyine bigeraho nta wundi muntu abikira. Ubwo niba ngombwa wenda bazabibabwira cyangwa ariko byaba byiza ikintu ngiye kugufasha ngiye kumuguhamagarira ubwe ko ari umuntu umushaka. Nemera ko umutegereza ubwo ndaguha karibu, nta byanga ubwo urataha. Wenda nakoze ibyo nshoboye. Nta kibazo. Wenda nabyanga ndamurindira hano hanze nabyo. Hano hanze? Se nagoze wumva ko bakwitaga umusabirizi. Cyarashaka guhamagarira abo twite. Ibyo ngibyo ntabwo byemewe kuza uvuga ubusa mu bantu, ntabwo rwose byemewe. Ibyo bintu byihangane. Anko mbabarire so kubaho kape. yaza gusura abanyakigali. Barambwiye ngo abanyago b'ikigali iyo uje kubasura ngo utabategura burara none nawe imbere yuko ngera no mu nzu mbere yuko mu maka buri muri amategeko n'amabwiriza. Wawe umunsi bwo humura kwera ko duteguje ibyo birahari, kiye kujya mu rugo bereka abo tubana, tabavandimwe tubana nabo, akwereke uze kubihanganira. Ikintu musaba ni ukuza kwihangana kubera ko ntuzane bya bintu byawe. Uvuga ngo nzindukiye amagamba ushobora kuba ukirwana nka mbere. Ejo bundi nakubise uriya wa muturanyi Kabuguyi namuseka ugusimbura kanya ko yaje ashaka gukubita imbwa yanjye. Ukubita imbwa bashaka ahubwo si bimurisha. Naravuze ngo kamukubite buri ukubita imbwa bashaka shebu. Wamuhaye nyina. Abo byakira ko cyane. Ndacyari n'umusore buriya. Uzi gukira se uracyari. Ari igikobwa ariyo bari banyisheje ubundi. Urisome vuba. Wenda sana turi kuyavuga gake sibyo? Nje byafure naho kuvuga ngo uramusimanye umuntu uri muri situation mwe abakeneye umuntu umuba hafi, abakeneye umuntu umuganiriza. Urumva? Koraza akazi kawe naye ndakazi no haba. Uba wikaraga uburi Dar es Salaam man uba wikaraga pe. Mu gihe gito manu hari buri akamubwiye n'akabarisi ngo ahubwo firigo urayifite mu nzu. Jugura byeri uvuga ati umugore wanjye na mata niji ntanzoga akoresha. Ubigure nabyo biba bihari man. Umuheta imihagije abagore bakeneye umwanya. Nubundi bakubwira ko ibyo umbwiye ndabyumva kandi birumvikana. Abashitanye none twahamagaye ko tugiye guhurira hari akabari.
njye gushaka n'udufaranga n'ubundi ushaka gusiga mu rugo n'ubundi ashaka kugenda reka gereyo hanyuma ubwo ngubwo ndahita nkusanga mu rugo n'ubundi tuzarusorera muri kose cyangwa wowe naje mu rugo nta mutima mubi wowe ikozeyo ubwo uransagara mu rugo reka ahubwo wagenda ukazagaruka nabyanga nta kibazo ntabwo arize wumva kamukoreye Hello? Mama karibira? Hano hari umuntu ugushaka, ndagushaka cyane cyane ariko ngo yitwa Richard. Iwawe yambwiye ko papa we yitwa Richard, ko wambwiye ngo papa yitwa Richard. Okay, nta kibazo. So, Sharica, impamvu usengera kumva. Umukiriya narambwiye ngo nta kibazo wakenshi ukamutegereza. murakoze cyane Karibu rero. urya mugabo w'umusirikare umwana we ari mu kiruhuko wagiye n'umwana w'abasirikare nari ngiye kwa kundi ugarura inka ugasanga umwana ari mu murima ndavuga usanga cyahennye mu murima naho guturutse inyuma yabo n'ahandi yarandashe rwata yakuyemo imbunda aravuga ngo umene ntabiri n'indenga hanyuma se kije kamubaza wowe mujya kuza mukaba muri Kigali nk'inturo ufashe umwanya ukaza ukaragira inka zaso ukabaho neza ukanywa amata reba umwere ufite wagira ngo ni igitiritiri imfura neza baragufata ifu igatakara wagira ngo wowe ibyuye nkubwire ntabwo kuri kwinshi kose ari kwiza niba nyine ari ukomeze ibyihanganire ntabwo mba nkubwire tuba tumaze gukura tuba twarakuze twarafashe inshingano ntabwo nakwirirwa inyuma y'inka za muzehe hari ubwo se zazamara ubwo se nazatera imbere gute nazagera ku iterambere gute nazashaka umugore gute nazabaho gute kuvuga ko so yashatse nyoko iterambere arifite kubera ko yari afite inka ze yari afite ibintu bye yari afite amafabu ariko ngiye ngomba kwishakira none se ni ngombwa ngo ibintu bya data nibyo byanjye se yakoze ibyo agomba gukora yaranyigishije narize ngomba kuza mu itabo nashaka akazi nanjye ngabunguka ku muryango wanjye gusa naguma niruka inyuma ya ziriya nka z'ubumasa nkazagera kuki ariko noneho nimba mu bwenge niga mu ishuri abanjye ntabwo bazajya mu ishuri niko uzi kuvuga neza ukagira ngo urushe ubwenge so ariko nyine amaze no imyaka imaze no kujya none niko umuntu ukuze ko ari ugira ubwenge uwe umaze kubyimba ntoye neza utangiye urwaye ibirondwe ko mbona wishima umuti w'inka ntabwo gihaba rero ubundi narimo kugira ndimo gukuka sinzi kandi naje ntoze buriya sinkunda koga n'inkombe y'imvura iguye iranyagira bigashira rero mubwire ukoze hasi unyibutse ya bintu byo kwituma aho ubonye ukajya ku gasozi uyihagarike hano mu rugo tugira tuwarete nziza za kizungu uricara ntabwo usutama ugomba ibyo bintu kubyihangana hari ibiti shangiye ntabwo ari byiza n'ubundi ibibazo biranyishe nyine ni ukuvuga ngo kubera hano mu rugo ntabwo bimeze neza hagati yanjye n'umugabo harimo utubazo ngaho iby'umukobwa we mutoya umwe mutoya kuri wa wundi na n'ubu rero ukuntu bimeze umugabo asigaye atambwira nabi akaza ntabwo ntegura neza ntarye abambwira nabi kubera cya kibazo cyanjye na n'ubu n'ejo bundi cyabaye nanone rero njyewe nari mu turimo icara uba umutegereje ubwo araza mu kanya ubwo yakubwiye ngo umutegereze
nabivuga ko uramusabiriza ninde se wakwinjije ako bite ko ndi kuvugisha ukareba hasi umuhungura uriya mukobwa wundi yamuhamagaye hehe reka nkubwize ukuri yambwiza umunwa kuko ukuri ko nakugira ibyishimo ndakuzi kuva kera uriya hanga ariko mwana cyokora abantu bari cyokora ango wenda se ukubwira nabi ariko indi byara mwero namuhima pe urabona ko iwacu ari ngiye buriya ntabwo ikigo kiriyo nanjye ariko buriya gusa cyokora urukundo bana nta mpfura igira umutima uje rwose ukazanira n'agashyushyu nubwo umuhanda wari muremure nayacagashije ntugire waje mu nzira umwe koko akuzi ko wataye umuco wawe hari imvura kunda usibye ko abantu mwihagararaho umva rero mubwire ikintu ushaka kubwira icyo kintu nibyo ugomba kukigusaba hari abantu tubana hano ugomba kwihangana ntuzane ya mico yawe nyine uko imeze rwose yayindi ya kera sibyo ni nk'abo ngabo ariko nyine bo bazi kubana neza buriya mu muco nyarwanda bavuga ngo udakubita imbwa byorora imisega nimbona mimwe hano i Kigali ntabwo uzana ibintu byigira mu mutara ibintu byo kuzana ukarwana mu mujyi hano baragufunga ari ibi biri mu kazi rakora nubahiriza amategeko umukobwa we akambwira hano afite umwana niba nzakora iki nta kuntu ntagize kandi nako nagira umukobwa mwikundishaho ntamubera mama mwiza sinjya amubwira nabi nta kintu njya amukoresha sinzi ikintu mfa n'uriya mwana mbwira nta kibazo ndakumva nyine n'ubundi ntabwo njya nsubizanya nawe ntabwo nasubizanya n'umwana ungana kuri sinamusubizanya aransuzugura nkamwihorera yego oya mukuru we nta kibazo mukuru ntaribi mukuru tubanye neza aranyumva ubona ko nyine afite ubwenge arankunda nta kibazo kereka nimba ari uburyarya ariko mbamo n'umukuru we nta kintu dupfa pe nyine kuba umukuru anyumva niyo mahirwe mba mfite ariko nanone umutoya ni ikibashari wumve ko ari umusonga uzi kuba mu rugo ufitemo umuntu mutumvikana katabimbwiye none se kuza gutegereza ni ukugura n'ibyo kunywa gusa urabona utari uje gusabiriza wari uje gukora iki wowe barakwicaza bagahita baguha n'ibyayi icyayi cyajemo gute mama ni icyayi kuko rora bite kabasabirizi we kuko ndakureba nkakugirira impuhwe gakeya ubaye iki se bite kutavuga nurumva mugenzi wanjye akuriya mukobwa nawe ko uretse ni narambona ngambwira ese jya uvuga unareba umuntu reka kuvuga ureba hasi bite ndeba aravuga ngo mutegereze ko mama ataha saa 12 ubwo biragenda bite kandi do saa 5 sigase abantu magana ngaho uri umuntu umwe niyo nda yawe iyo nda niyo kwiruka urayivuga yamaze gusubirayo buriya naretse ibijumba bikonje sigaye n'imyumbati n'ishushu buri kijumba gituma unosora guruka mva rero mubwire ibyo tubyihorera nakubwiraga abantu tubana ko ugomba kuza ni isuku hano tuba dufite isuku ibintu by'ibutsu byawe byuzuye amase uvanye mu cyariri ntabwo ugomba kubizana hangaha toilette nziza ugomba kujya muri toilette ugafurashinga amazi umwanda wawe ukamanuka ntabwo ari ngombwa ngo ujye ku gasozi aho ubonye hose abantu tubana rero uzabubahe mwumve icyo bakubwira uzazana ibintu byakavuye nyine kiri iwanyu ndakwingiza ibyo bintu ndabigusabye kandi ubare nicyo kintu nashaka kubwira usobanuze menye neza no mubana na toilette irimo ko numva bavuze nayo ukayishyira iyi ndayiri mu nzu mubana n'ababy'umuntu wakwihanganya ariko kumva okay tugende bikwereka urabibona sibyo Kigali rwose mumaze ugomba ntago ari gusumura no kugira isuku mu basinzira no kugira isuku ubusobe kurara wagira isuku uzashyira mu by'umuntu ubusobe kurara mu kigombe akora n'amase y'inka amase bamarisha mu nzu
ugiye kwigira aryo ni irange ryo mu rugo tugende noki nyoko rwose ndabona inzara yarakwishe wumutse wagira ngo ni ibisheke cyangwa mbona nifitiye ubwoba kazanamenyesha papa wenda bakagira ngo nge ninjye ubitera kuko ndi mukase nawe umugabo we nyine nuko harimo biriya bibazo by'urubyaro naho ubundi umugabo we nta kindi kibazo twari dufitanye ndi kugerageza ntabwo nari kugira ndi kwicisha bugufi agataha nkamwakira agataha yasinze avuga nabi kandi mbere siko byari bimeze nyine atangiye guhinduka naho Imana ni ukunsengera ni ukubibwire na ba sisita mu nsengere mfite urugamba rukomeye muri uru rugo narujemo nishimye ariko ndabona nzaruvamo nabi ni ugusenga njye sinzi ikibazo mfite mu nda pe ntese ko zijyamo zikava biragenda bite nakubwiye ngo ndebe ako se ubundi mutegereza hanze ubu ni ngombwa uze ushahisha intebe zacu washyizemo n'iyo myenda idafuze mu kanya ziraba zinuka ugiye guhamama akazi ko kongera kuzogesha inde wabikubwiye ni mama cyangwa ni nina yabimubwiriye none se reka mubaze wenda iyo wicara hanze ngo no wicare hasi basi kurubira kumbangamira ko nawe wicaye mu ntebe zacu ubundi watashye ukaza saa 12 sinkubwiye ko ari buze saa 12 indese katabimbwiye ndi umwana we mama wanjye ubundi akubwira ubundi buretse nawe mama iyo utegereza hanze cyangwa iyo nina kwicaza hasi akaza akarambura agasanzwe ariko nakubwiye ngo ndebe Angela, bien. Hano? Twahageze. Karibu rwose. Ndabona mubayeho bugane rwose. Ntabwo kishyushyu baza tuzanije. Go. Kishyushyu barebe. Suza. Rugambo ni yanko wanjye. Gira so sha. Bravo. Imfura utazi kuramukanya nk'umunyarwanda baba baraziriki ntago ari imfura iwabo ni bucura bucura nubwo ukiriya rwose ari igisore kirara ariko iyi ni nyako wanjye uyu mutara za Nyagatare aje kudusura kugira ngo nyine arebe uburyo iwacu tubwitaho umuki yewe itabuni dusure muri uru rugo rwacu wakoze urugendo rwose reka ko nagenze numva n'amaguru yashyushye uraho ngo yitwa Igor ese noneho yarambwiye ngo se ngo wazi ko mbikora mbishaka kuko azi ko mfite umwana aravuga ngo nta kuntu waba warabyaye ngo izindi zose zivemo ngo ubwo ntabwo ushaka kumbyarira ngo ufite ibindi byakuzanye arabona naba mfite ibindi byanzanye nkashyingiranwa nawe aha kugerageza ndebe nyine mu nsengere muzapanga umunsi mu nsure tuganire ibyo mfite ni byinshi ibyo navuga kuri telefone yego turi kumwe muvandisi wa rero kamureke mwana kurindi bonjour chérie Nicolas ibibazo ni bya bindi bya papa wawe n'uyu munsi yatashye ambwira nabi yatashye muka ariko baguhaye winjiye mu kanya uraba ushaka no koga mu kanya baguhindurira imyenda mu kanya sinzi hano ni iwanyu ko mbona watese basubiriza umutana n'icyayi no se kutanywa nyine nywa turebe icyo gikombe utacyanditse witonze wenda reka kibe kikuri imbere ariko twahita tukijugunya twazongera kukinyweramo ni ukuri kamubwiza ukuri urambangamiye pe
bitewe n'uko uzi ikibazo se urimo uranuka urimo uranuka pe we ntabwo uba ubyumva urabona n'imisatsi yarakwereyeho none se wambabarire kuko ukajya gutegereza hanze ndakwigiza afite ubukire ku mutwe afite umutwe rwose uhagije arakaba harimo ubwenge ariko burimo nubwo bwawe ntabwo mbona byuka nkabona agenda byari byose amenya ikibi n'icyiza ni gute urusha intebe nziza iwanyu ushaka nkizi neza ko iwanyu ntazizi ugerageje ukihangana nkagusobanurira kweri ariko abakire umaze kugera i Kigali neza so arabura amazi ashyira mu idamu ni nka bazuhire ariko sobitse pinabaro neza umuntu aricara ikibuno kigatebe ariko ya madamu ibidamu bya Nyagatare bigira amazi biracyariyo none ibidamu bya meya byo bigira amazi rega no muzuba nta kidamu cya meya kizameruka yo mbona byarakamye ntabwo bajya babura amazi kwa bagiye iriya system ya leta ya irrigation system system nziza tumenye n'inka zibona amazi barabafashije buriya mu gihe cy'izuba twari tugiye kuzapfa yewe mwa uyu ni ushinzwe gusa nari nyine gusobanurira yitwigaho turabana mo hano hari n'abandi baza kubona ariko ubu dufite n'undi mukobwa udufasha hano mu bijyanye no kutwitaho Nyamwiza kubita Nyamwi ni akantu bakora massage wakora ibyo Nyamwiza urashaka kuba aribyo niba amazi twataramye